Ayo kipe y'abantu b'abasiniya urumva bayinyeganyeza. Shibobo wo kwina Tadeo. Yawo wo umwe bayitwa mu biganiro nibigenda ambandi rwose. Ntabwo atari kwambireze mu rugo nubigura aho tuye hose muri Kigali. None se niki gitumutagura cyangwa ngo uje kurangura ibikoresho bya Sayona. Bari muri commerciale Rwanda Rwanda House bari ruguru isoko rya Nyarugengero ku Rwanda rw'iburyo uzamuka. Kubindi bisobanuro bahamagara kuri 0791 3565 28 cyangwa 0791 9696 6666. Iyo yitwa Sayona Rwanda. Tuve muri aperi tujye muri reyo nabo baraye basubukuye imyitozo confirme umutoza amavubi 100% arerekanwa mukanye kuri social media za Ferwafa. Frank wanje tuvuga na Frank ni umutoza mukuru azungirizwa na Yves Rwasamanze na Jimmy Mulisa bidasubirwaho 100% mukanya kuri social media za Ferwafa bitarenze saa 8 murabibona bisohotse aho ni hutinyira rahiye nyine ya Gomez nyine oya hari ikibazo se nazinge Gomez Didier Gomez inshuti ikomeye cyane ya Rwarutabura rwose abubuntu reka baze bakora abubuntu naho bazaduha nyine ibireshya gutyo ubara umuntu za breminga umukinyi ngurabona ngo uyu mukinyi ngo yakinye nabi ngurabona ngo nini na nini ubwo nuvuga ngo ikipe y'igihugu abagiye guhamagara ni Yves Rwasamanzi na Jimmy Mulisa nibo bagiye guhamagara kazo nti bagucumuza ari twikomereze itema bagucumuze rwose iyo byarangije 100% Gomez da Rosa ntibishoboka mutoza imyaka 61 numwe ubuntu duhawe na ministeri niwe wemeye gutoza amavubi ikintu azajya ahabwa niki kurya azajya yishyurirwa ibyo kurya transport no kuryama ibindi byose ni for free siyashaka ndajya kubikora wica koze niki arashaka kwiga gutoza kuri 61 numwe ejo nibwo nakubwiye ko amavubi araye abantu ku giti cyabo nabibwiye ati imana niyabyumva imyaka 61 numwe ntabwo byiga twese reba induru twavugije twese aba banyamakuru abayobozi abafana birangiye byose babicishije mike umukati ikipe si yacu ikipe ifite abantu runaka banyirayo bayifatira ibyemezo banayitekerereza twakomeje itima mikoro ni yawe aya mikoro ni yawe ubwo ngo hawe mwanya tubwira avugwa muri reyo ejo basubukuye imyitozo munyezamu yari yababaye Simon Tamare oya Tamare ni ejo yarakoze umuntu wari wagize ikibazo muri Lyon Sport ni Ganijuru cyumweru yaraye mu bitaro CHK yari yarwaye kurabonye se match irangiraye kurwara bisanzwe avamo bisanzwe yari yarwaye ariko yavuyemo bisanzwe ubu ngubu no kuvuga ngo
aratangira imyitozo nawe niba ntagindutse ariko ejo ntiyakoze ariko abandi bose nukura twaje barakoze kabisa muhunga twaje nukura hari ikintu uyijeje kuri leyo muhunga twaje navuye ihoye bavuga bati etenseri yasize hano ati noneho ukurikiyeho naho ngarabize bahise batondekanya imikino yose sigaye kugira ngo faza rirangire baravuga ati banyamuryango nimutsube hafi bahereye kuri leyo nyine kugira ngo bereke abantu yuko bari tayari bahereye kuri leyo sport baravuga ati banyamuryango nimutube hafi ariko imikino 25 nkakuye kuri Twitter ya leyo 25 heruka guhuza leyo na mukura leyo yatsinze leyo mukuri maze gutsinda leyo gatatu gusa pe wini za leyo leyo maze kuitsinda 13 numukino bamaze kunganya 9 nicyo nzi nimikino y'ikigali cyerese se bwa cyerese nimikino y'ikigali leyo maze gutsinda 9 imaze gutsindwa rimwe na mukura bamaze kunganya 3 wa mukino wa kigeme eh wa bya bitego bya kigeme bibiri leyo nta mukura nta kintu nyijeje muri weekend ku buryo abura na draw se bayikura aho badafite amataka bafite baratsindira mu numero 2 irabiri motive aba bazuberi na ba na ba elite iyo baje narabwiye iyo baje kuri zi matches z'ikigali warabonye kuri APR ibyo kugira ngo mbaho mango sinzindi igitego cyari cy'umuzamu abitwa basira ibyo basabwa gukora abakinyi bari babikoze ba elite tubande ikibuga barakinyanyagiye abaswe no bavuga ku mwagika barameneka baramenetse mu kibuga barakinyanyagira ikibuga turayoberwa uburera komeye iruzuye zubera za yaba babwiye ngo wasiri mwibuke mukura mbere guhura na APR mwibuka ko yari hasi cyane anabwo yari bitatu bya Etoile de l'Est yari kipigaragara ko isanzwe ariko iza mu mwambaro wundi niyo mpamba babwiye ngo mwitege umupira w'agapingane kuri we kazungu ntotege mukura witwa Mohamed Sira na Juma Sebaduka nibo bakenye babiri batakira mukura nabonye ntakirimo Sebaduka Sebaduka Juma uwo mugande umugande w'igisore wambara Sebaduka Juma wambara 23 uwo ndi ngone nyine yabaranjyo hehe yitwa Mohamed Sira yambara kane yiruka ikibuga cyose ariko ntakina akora Zuberi ubu ni bwo kubona ari reforme nubona ko Zuberi yasubiye inyuma na yeritatu impande za mukura muzamure uburyo bamenyeka bambwa na basore mbona mwagika wa kuri Twitter sana yeze ndabona bamutoza mutangaje uburyo Mike uburyo nimwe muri match zero kubahuza yabaye duruse bibiri kamara batsinde ubigize neza uranyibukije yabaye duro batera Adolphe atitira mukogote aramwitaye kogote aramutera imikwajyo yarari mutsinze faza riheru kandi byawe mbiri mbiri nyamira amuteraga Adolphe makinyatinya iheruka yarari mutsinze iheruka byari bibiri ariko mucamahoro bigenda umwarimu niwe nubugihari mucamahoro bigenda bite yariye byinshi ari ntiyanyagiwe yarye byinshi cyane mukura abaye umwana yabanje biri bayitsinda bitatu mucamahoro itinya gusohoka buryo mucamahoro mukura nta bigoranye eh oya byebere yarasohotse mu rugo ariko kuri champion usikyo nabonye mukura mukuri sigaye ifite abantu n'ibintu mukuri sigaye ifite defense ikomeye umuntu witwa Jay Polly amazi yahozaho muvandimwe yari yuburuye sigara undi wundi mvana uko ugera sigara n'abasaza babiri muri simize kuri yogera kwiyuburura yitima uwitwa sote je maze kuramukura akina neza pe ariko no kura pere kinini neza we byihorere wa hata twa tuvuga ngo ni kiraro kura pere muvandimwe asiga akina neza barafinda bari buze barafinda umuze nti barafinda nta kintu yakoze biroroshye zabibona kazu bakari buze murabyibuka kura pere yamukura ni Leonardo Bonucci na Giorgio Chiellini abasaza babiri abashatse bakina neza baziranye ngiye mbona ko n'ibitego bya mukuru ariho biva inyuma yabo hari umunyezamu Buffon Kayumba Soteri zo nkambwe umuzamu Kayumba Soteri na Nyirimana Alexis na Sebwa bashatse baratsinda asigaye yitwa ni Bonucci na Chiellini inyuma Kayumba hari Buffon ko na bakongwe umuzamu ni umukongwe abadefenseri bamuri imbere n'abakongwe iyo bashatse nta gitego wabona kiretse n'igitego aho kizaturuka muri abo bantu batatu ko muvandimwe arashaka guca impaka avuga ati abantu bavuze ko ntarangiye reka ngaragaze ko ntarangiye kuri APR yaratwemeje ku buryo n'uyu mudagi yaba ari kuvuga ati se uyu mukinnyi gatatu ko mbona mutamuhamagara mu ikipe nasiyonali uburyo ashaje se umutoza wa Rayon muha ubutumwa bugufi umudagi aracabona ntabwo yemerewe kongera gukora ikosa kugeza faza rirangiye
nibishaka kugira kandi rero professor mukuru nko mwita abihuye ha mwibuka ko habuze amagambo ko reyishwa kumukenera nta iryo zina nini natekereza nawe arashaka kwemeza abantu ko maze natekereza arashaka kwemeza ko reyo yitoza imubwire mu cyarabo cyangwa yasabye akazi niba wakisabye bamubwire mu cyarabo ko iryo zina rinatekereza nawe yanditse simbiza yo depoje nawe arano nabonye ngo bamuzanye ikigali ndegera komeje ngo ararangiza ngo mace ngo azinga ngo ibikapu ngo yerekeza mu nzobe nayo kubera ko shidikanwaho nawe arashaka kugaragaza abantu bamushakira akazi Nabya yindi bya leta tungo zurira indege ngo rajya ngo mu Budage mu kicuru. Umaje kujya muri Espagne mu kicuru cyaka. Nyamari imachi ndabateguje no gufa no gukira. Kazu hari amakipe. Kazu tirebe, tirebe irandayire. Ni ikomeye ifite yandere yarananiwe. Maze iminsi najya ku kibuga ari ikomeye ya mbere yarananiwe yahushijwe ibitego muba urirwe uratega mukura. Yasoteri na imabo na ntuzanagira imana. Biruka nk'abasubira inyuma. Cheri ni barabantu babari bo babimuraxe, barabantu bakuru. B'imyaka myinshi. Ah, byihorere byihorere. Erega ni hani nyamirambo. Hari ikipe yatam Kazu Bonucci na Chiellini na Barzagli barabasaza batatu cyane batsingoga igitego cyo muri match 10 eh urukuta nabo muri bambas n'udatsina muranganya zero muranganya barakudefanda barabaza gutefanda ni tabone igitego ni draw Real barai defense Santiago barabantu bakuru babaze gukina axe cyane niyo mpamvu navuze ngo yaba bishatse navuze ngo yaba bishatse muri igitego cyamukura muzabireme neza kiva kuri abo bantu babiri Alex na Soteri byanga bikunda Yang bashatse barakina santa ko bivuga cyangwa se umuzamu nyine inyuma yabo bashatse ko bivuga ugase bibaza zoteri inangira imana nabo niho bazacimaga ko bakongwe ko bashaje barangiye nabo bazacimaga abakongwe match wabanje ko bakinye kuri ape rega muri bivuga mana y'abari bana ine ni mata kare ifite uzaba sohora ni bibaza mana bite mabro iri gukina mediane irimo bamajari bana barashide nabo mugani emabro arawukaraga n'umuhanga cyane Uwitwa ndayo senwa mugani ni uzabagora Uwitwa ndayo geje uramuzi Ndawamari buze ese nuno uzabashobora Ikibazo leo nyine za Bauma yaratsinze ryari Bauma zani yatsinze nibyo yarangiye batsinze abagari Muzamu siwa gitanze so muzamu Kandi yaratsinze ariko uko byagenze kose Bauma yarebye mu makipe yose yatsinze muri uru Rwanda yashyize kuriri mukuru Niba hari umukinyi basoteri bari babitse akabikika neza ni Bauma Ako yaratsinze. Yarangiye gute? Usotera avamo. Abantu barabivuze. Vuga mitima na rwatubyaye. Alex aramusigara. Mitima na rwatubyaye. Ariko yarashyize file. Bose uruvuga ngo bise umuntu gute kazu. Kandi file zaranyeganyeze ngo rwato se bwa. File zageze gute ngo. Yarakunejeje kazu. Turagiye mushundura. Kadusoze. Kadusoze dushimire cyane abo twabanye. Tuzasubira ku munsi wejo. Ariko abafana babe begeranya iyo derby yo muri yo mu majepfo. Kipe Nyanza ni huye. Abantu begeranya amafaranga macheri muri weekend ari umufana wa